ijambo ry'umunsi ibyishimo by'akanya gato igice cya kabiri. Kugira ngo usobanukirwe neza ibi, soma mu Baheburayo igice cya 13 uhereye ku murongo wa 5 kugeza ku wa 6. Hari ubwoko bw'amatangazo twese dukunze kumva kuri za radio na televiziyo, maze umuntu uri kuyavuga akagira hana kirukanga cyane, ukumva arihuse koko cyane, rimwe na rimwe n'ibintu abavuga ahangaha bikagucika. Ese nkawe iyo ubyumvise utekereza ko reye mpamvu itumye yihuta kandi yari yatangiye neza, nuko ageze ku ijambo, biri ngombwa cyane yuko ribuze kuvugwa bitewe wenda n'itegeko ry'igihugu cyangwa se ry'ahantu ari, ariko kandi yaza kuza kuba afite ubushobozi n'amahitamo yari kureka gusoma. Ahangaha urugero watanga kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza ibi, tekereza gatura dukarito tw'itabi iyo umuntu arimo kwandika ngo iri tabi ririca, uratekereza yuko abyandikaho yishimye? Oya, abyandikaho rwose ababaye cyane ndetse yaza kuba afite ubushobozi, nabwo ariya magambo yari kuba yandika kandi abizi neza yuko ari ikintu gikomeye cyane ku buzima bw'umuntu uzanywa ririya tabi. Satani mu buzima bwacu nawe rwose akora ibisa n'ibi. Aravuga ati wikwita ku hazaza hawe, ishimira ibyo urimo kuri uyu munsi, ni ibintu byiza cyane, ni ibintu ubona mu kanya gato yabyihuse, ariko kandi ukabyishyura kubabara ubuzima bwawe bw'iteka. Ntabwo umwanzi adutumira ejo hazaza, ahubwo atuma twumva yuko dukeneye iby'ako kanya, ariko kandi tuzicuza mu buzima bwacu bwose. Nta kintu mfite cyangwa se nanone icyo nshaka ndagishaka none ahangaha, ni uburyo we nk'umwizera uba uri kuva mu ijambo ry'Imana. Imana ifite umugambi ku hazaza hacu, kandi nta kintu na kimwe ku isi cyagereranywa no gushaka kw'Imana. Umugambi wayo ndetse n'ibyiza byose duteganyije mu minsi iri imbere ni ibintu byiza cyane. Umubano wacu n'Imana nicyo kintu cy'ingenzi gitumye turi hano ku isi. Nta kintu na kimwe ku isi cyakabaye kitubera byiza kurenza kumenya Imana. Kumva uri kuneshwa n'ibikubwira ngo oya, ugomba kubona kino kintu none ahangaha, ni uburyo nk'umuntu uba uri kumva ndetse no kumvira Satani. Iyo tubyemeye tuba dusa n'abagurishije ahazaza hacu kubera gusa kwishimira akantu k'akanya gatoya. Imana mu gihe twayisanze ifite ubushobozi bwo gutuma dutandukana na Satani, kimwe n'ibintu byose umwanzi ashyira mu mayira yacu. Zirikana yuko Imana ihari ku bwawe, kandi nta munsi n'umwe habe n'umunsi n'umwe izigera igutererana cyangwa se ikwibagirwe. Ubu butumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwagaho na Nibinije Evangelical Ministries International, ariyo mu magambo ahinnye izwi nka NEMI. Tangirana umunsi wawe n'ibyishimo watewe n'ijambo ry'Imana ukora subscribe hano kuri NEMI TV. Biroroshye cyane, ni gukanda kuri ako kantu k'umutuku ubona, ubundi ikintu cyose dushyizeho ukaba uwa mbere kukireba. Ntugacikwe n'ijambo ry'Imana tukugezaho umunsi ku munsi, komeza ubane natwe. Waba utekereza ko uhamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe, cyane cyane zigukomeza mu bibazo? Umva wifuza kwiga ibijyanye na teolojiya ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Iyi nkuru ni uko tugufitiye ishuri rya teolojiya kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo programu zitandukanye zirimo nka Pastoral Studies, aribwo buryo wakwiga ku muvugabutumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi Biblical Studies, ariyo masomo atandukanye ya Bibiliya, ndetse na Christian Counseling, inama za Gikristo zifasha gukomeza imitima. Kugira ngo usobanukirwe biruseho, wasura urubuga rwacu arirwo www.nemibibleinstitute.com, cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri izi nimero 141 232 635 34. Wanatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemevangelism@yahoo.com. Imana iguhe umugisha.